Ankoresha imibonano mpuzabitsina, none ndimo ndumva byangarutse. Ariko mwene Simpunga nahura n'akaga. Ubu uratwite rero? Ndatwite, ko n'ibimenyetso ndi kubyumva. Co murye rero, murye. Ayika data we, umpesheje urw'amenyo muri bagenzi banje. Ni kuri ribu ko duhuye n'ikibazo. Ni umuhungu uramenye utavaho, ni umuhungu niba ari umugabo yadutikuriye abana, umudugudu aragurangije. Mudutabare rwose, ni mu kagari ka Ntuza, umudugudu gwa Ntuza. Iyi umuntu ubagamo hano yatumariye abantu umudugudu rwose, yaragubambuye, yaragurangije. Ariko cabeha kibaho igihano c'urupfu, iki kintu cari gikwiye kwicwa rwose.